Kuwa gatandatu kwezi kuwa gatandatu itariki 2022/2024 uyu ni umunsi w'174 w'umwaka muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Isezerano ry'umunsi, imigisha ugiye guhabwa ikomoka habiri, itangwa n'ababyeyi kandi igatangwa n'ishobora byose. Itangiriro 49 ku murongo wa 25. Ibyo byakozwe n'Imana Yesu izagufasha, byakozwe n'ishobora byose izaguha umugisha. Imigisha iva hejuru mu ijuru n'imigisha iva mu mazi y'ikuzimu n'imigisha yo mu mabere n'iyo munda. Va mwene data, imigisha ugiye guhabwa ikomoka habiri, ikomoka ku babyeyi bakubyaye kandi ikomoka ku Mana yawe ishobora byose. Witegure, ugiye guhabwa iyo migisha yombi. Bibiliya yatubwiye ngo byakozwe n'Imana Yesu izagufasha, byakozwe n'ishobora byose izaguha umugisha. Yakobo yahaye abana be umugisha, Imana iba na umugisha. Ugiye kubona iyo migisha yombi. Urambaza ati, se ko ndafite ababyeyi, ndafite nde? Ufite umubyeyi w'umumuka, uwo nawe ni umubyeyi wawe, nawe araguha umugisha. Uwiteka nawe aguha umugisha. Akiri iyo migisha yombi iva ku babyeyi umwuka cyangwa ababyeyi umubiri, niva ku Uwiteka. Mbega nibyo mwita ngo ni double double, ni imigisha inshuro ebyiri. Habwa mu izina rya Yesu, iva ku Mana niva ku mubyeyi wawe. Ngo ni imigisha iva hejuru mu ijuru, ngo ni imigisha iva mu mazi y'ikuzimu, ngo ni imigisha iva mu mabere, ni imigisha yo munda. Ihabwa mu izina rya Yesu, amen.